Iyi ni radiyo ijwi rya rubanda. Urubuga rwa twese, ijambo ni iryanyu. Reka dutege amatwi ibyavuzwe kuri radiyo ijwi rya rubanda ku itariki ya 22 z'ukwa gatandatu 2013 mu mwanya wagenewe urubuga rwa twese, aho buri muntu wese ubishaka afata ijambo akarigeza en direct ku bumva radiyo ijwi rya rubanda. Muri uru rubuga rwa twese, Bwana Gervas Condo wo mu ishyaka RNC ihuriro nyarwanda araganira n'abanyarwanda ku magambo yatangarije kuri radiyo Itahuka, asobanura ibijyana n'impungenge abanyarwanda benshi bafite ku bashinze iryo shyaka RNC, cyane cyane ku nkoramaraso izwi y'icyamamare Kayumba Nyamwasa. Inshuti mukurikira ikiganiro cya radiyo ijwi rya rubanda, mutubabarire ko twakereweho akanya gatoya. Twagomba gutangira saa 12 isaha y'i London, none harenzeho iminota 4. Ubwo tugiye gutangira mu kanya, ariko hari utuntu dukeya ngitunganya. Nagira ngo mu gihe tugitegereje gutangira neza, mbe mbashyiriyeho ijambo ryose rya Bwana Condo Gervas, ijambo yavugiye kuri radiyo Itahuka. Mushobora kuba mwararyumvise, ariko nshobora kongera kuri basubiriramo. Noneho twamara kuryumva, turahamagara Bwana Condo muri studio, turaba turi kumwe mu kanya, noneho agire ibisubizo asubiza ku bantu baraba bari muri studio cyangwa baraba bashaka guhamagara bafite ibitekerezo bashaka kungurana nawe. Mu kanya rero turamuha ijambo, niturangiza gushyiraho iryo jambo na komanteri yanjye, ubwo turaha n'ijambo abantu bose baraba bifuza gufata ijambo kuri uyu mugoroba, kugira ngo tujye impaka ku byo Bwana Condo yavugiye kuri radiyo Itahuka, asobanura asubiza ibibazo bimwe abantu bibaza kuri bariya bane bashinze, bari ku isonga ry'abashinze RNC ihuriro nyarwanda, aribo Karegeya, Nyamwasa, Rudasingwa na Gahima. Ubwo rero mu kanya mube munyihanganiye, utubazo twa tekinike ndiho niturangira turahita dutangira, ariko hagati aho ngaho ngiye kubashyiriraho ikiganiro cya Bwana Condo, icyo yanyujije kuri radiyo Itahuka. Yakihanyujije ku itariki ya 5 z'uku kwa gatandatu, cyongera kunyuraho ku itariki ya 12 z'ukwa gatandatu. Abashoboye kubikurikira ni byiza, abatarashoboye kubikurikira ngiye kukibanyurizaho. Noneho mu kanya dutangire ikiganiro urubuga rwa twese, aho buri muntu wese ubishaka arafata ijambo akagira icyo ageza ku bandi banyarwanda, haba gusubiza ku byo Condo araba yavuze, haba kumubaza ibibazo, haba gutanga komanteri. Buri muntu wese araba afite uburenganzira bwo kugira icyo abivugaho. Reka mbagezeho noneho iryo jambo rya Condo. Ntabwo riratinda, riramara igice cy'isaha, hanyuma igice cy'isaha nikirangira ndashyiraho ka komanteri kanjye, hanyuma noneho nsabe ababishaka bose gufata umwanya bagafata ijambo bakatugezaho icyo babitekerezaho. Reka noneho mbagezeho iryo jambo rya Bwana Gervas Condo wo muri RNC ihuriro nyarwanda. Iyi ni radiyo ijwi rya rubanda. Uko ishyaka ihuriro nyarwanda RNC risubiza ibibazo bibazwa na benshi kuri Nyamwasa, Rudasingwa, Karegeya na Gahima bashinze iryo shyaka. Ibyo Bwana Gervas Condo yatangarije kuri radiyo Itahuka mu izina ry'ihuriro nyarwanda ku itariki ya 5 z'ukwa gatandatu 2013,
no ku ya 12 z'ukwa gatandatu 2013. Mu kiganiro cyitwa ese General Kayumba Nyamwasa akwiye kuba umunyapolitiki. Banyarwandakazi, inshuti za radio Itahuka ijwi ry'Abanyarwanda, dukomeje ikiganiro cyacu cyo kumugoroba, tugerageza kugira icyo tuvuga kubirebana na bamwe bashinze ihuriro nyarwanda, abantu bakunze kugira ngenda bibazaho byinshi. Muri abo bantu bashinze ihuriro nyarwanda ari bo Kayumba Nyamwasa, ndavuga General Kayumba Nyamwasa, Dr. Rudasingwa Theogene, Colonel Patrick Karegeya na Dr. Gahima Gerard. Abo bantu mbere yo kugira ngo ihuriro nyarwanda rishingwe bari barabanje gusohora urwandiko, inyandiko nako yiswe Rwanda Briefing. Iyo nyandiko yavugishije abanyakigali amangambure, ivugisha ndetse n'abandi bantu bari hanze bari basanzwe bayinenga, ibavugisha abantu amagambo menshi, ndetse bamwe bakanibaza ko ibi bintu biturutse niba abari abantu babivuga bakomeje. Abo bantu rero ntibyahagarariye aho ngaho, nibwo bakomeje baza kuvugana n'abandi banyarwanda kugira ngo bashyireho ihuriro nyarwanda RNC. Noneho rigiriyeho sinakubwira ibintu birushaho kudogera, abantu bakomeza noneho kuvuga byinshi, barabanenga, bakabanenga cyane hakazamo Kayumba. Ariko muri kubanenga wenda ugasanga impamvu zibatera zitandukanye. Ndagerageza kugira icyo mvuga kubera ko hari abantu benshi bagenda babyibazaho, aho tunyuze twatangira kujya gukora mobilisation hirya no hino, tukagira ngo ibisobanuro twarabitanze birahagije. Nanone aho umuntu yongeye gusohoka ugasanga umuntu yakwereranye, umuntu inshuti twebwe ati rwose umaze igihe ugendagira ngo ikibazo iki n'iki umbwire, utambeshya, ugize icyo umbwira kuri ibintu, kuri icyizere umuntu akwiriye kugira bariya bantu. Mu bantu rero banenga ibyo bintu, ibyo mikorere, ndavuga abo bagabo nari mvuze ko ari bane, ariko cyane ugasanga uri ku isonga ni General Kayumba Nyamwasa. Barimo ibi ndabashyiramo ibice bitatu, bishobora kuba binarindwi, ariko ndavuga ni bitatu by'ingenzi. Abambere babanenga ni leta ya FPR n'abayishyigikiye, batekereza ko bariya bagabo bashobora kuzagera aho ngaho bakagira ingufu zikomeye zatuma bahirika ubutegetsi buriho muri iki gihugu. Bakaba babaziho hari aho ngaho ubushobozi bwatuma wenda bagira ingufu zihagije bakabuvanaho, noneho nabo bakabagerera mu kebo babagereyemo. Iyo rero banenga abo bantu hari ubutegetsi ari n'ababushyigikiye, babita ko ari ibisambo, ko ari abanyoni, ko mbese ari corrupted, no kuba ko bafite corruption. Aba bantu nigeze gutanga ikiganiro kijyanye n'ibyo bya corruption, nanga gukoresha kurya ruswa, bitugukwaha, igiturire, ndahitamo gukoresha iryo jambo rya corruption cyangwa corruption kuko ririmo ibice byinshi. Muri corruption habamo gutanga inyoroshyo, aribyo bita bribery, harimo ibintu byo kunyereza umutungo, aribyo bita détournement cyangwa se embezzlement. Harimo ibintu byo gukoresha ibikangisho, chantage cyangwa se blackmail. Harimo ibintu byo gukoresha umwanya ufite kugira ngo ukore ibidakwiriye gukorwa, abus de pouvoir. Harimo ibintu byo gutonesha bamwe ugatoneka abandi. Harimo ibintu byo kwirebera
bene wanyu wo mu muryango wawe ibyo bita nepotism. Akaba ari n'ibintu byo kwishakira nk'abahaki abagaragu bawe ukabahaka ukabagira abantu nk'abagaragu bawe, ibyo bintu bya clientelism. Akabamo n'ibintu bya fraud, nk'ibintu byo kwiba amajwi, buriya nabyo byitwa corruption. Ibyo bintu rero iyo ufata iyo corruption ukajya kwirega bariya bagabo, ariko umuntu avuga ati bibaye ibyo ngibyo, niba ari iyo ngiyo ubanza bajya bavuga ko wakubitira imbwa gusutama nta nimwe yasigara. None se niba bakayumba wavuga ati ari bakayumba abo ngabo ari n'abagiti mu jisho bari i Kigali, abagaragara ko corruption iteye icyo n'icyo ni bande? Ntabwo mbizi ko icyo gisubizo umuntu wenda atakibona none aha ngaha, niyo impamvu zibatera ari icyo ngicyo. Ikindi bakavuga bati ni abantu babi cyane, ntawe ukwiriye kubegera. Iyo babaje uti se bashobora kuri bari babi, nabo bashobora kuri babi cyane, bashobora kujya batari kuzi. Turebe ibitekerezo byabo bikubiye muri iriya nyandiko, bikubiye mu byo bagenda batangaza. Biriya bintu murabona batabisangiye n'abandi banyarwanda benshi. Twaretse kureba abo ngabo, reka turebe ibitekerezo, tureke kuvuga ngo turebe abantu umuntu gusa, turebe ibitekerezo bye. Murabona biriya bitekerezo abantu batabisangiye n'abantu benshi, murabona biriya bintu banenga batabisangiye n'abantu benshi, murabona umuti barimo gutanga kugira ngo ibibazo by'u Rwanda byugarije u Rwanda bibe byafutuka by'abantu babivamo. Umuti batanga murasanga nta bandi bantu babusangiye nabo, uretse wenda ko nta muntu batega amatwi. Icyo ngicyo ntabwo babasha kubisubiza, ntabwo babasha kubwira ngo ibitekerezo byabo ni bibi. Ikibi babonamo nuko biramutse bihuje abantu benshi, ishyirezo buriya butegetsi bwazagira bugahirima, bakavuga bati wenda hari n'uwatinyuka kujya kwihorera akareba nk'ibintu bari bagiye kumvira muri Afurika y'Epfo. Icyo ni icyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri navuga nicyo nk'abantu bafite amashyaka bifuza ko ihuriro wenda ritagira abayoboke. Bamwe muri bo cyangwa benshi ni abavuga ko amashyaka yabo ashyigikiye guhuza amoko yose y'abanyarwanda, ni ukuvuga abahutu, abatwa, abatutsi, ariko wareba neza ugasanga ni ubwoko bumwe gusa. Ndashaka kuvuga bw'abahutu, ugasanga iryo shyaka rivuga gukoresha kubahuza ritagira umututsi cyangwa umutwa wa kirazira. Kuba rero babivuga ntibabashe guhuza abantu b'ayo moko yose y'abanyarwanda, bigasa niba babera ipfunwe, ntibabyihanganire. Cyane cyane ko noneho bakebuka hirya bakabona muri iryo huriro nyarwanda hari ibimenyetso by'uko ayo moko yose ahari muri RNC. Bashaka rero impamvu zose zo kuvuga ko abo bantu bafite ibyasha, bafite inenge, bafite ibintu bose bidakwiriye gutuma hari ugenda ngo begere. Abandi nabo ntekereza kuri na benshi ni abantu genuine, ni abantu bafite impungenge zumvikana, babivuga rwose atari ukuvuga ngo hari ikindi cyinshi inyuma aho ngaho, hari umuntu ukubwira ati yagukanze nk'ibintu. Aba ni abantu bakubaza bati ndibona babwiraga duhura nabo ari umuntu w'inshuti ukwegera aho ngaho, nta zindi nyungu afite, ari ibintu agiye yumva hirya no hino. Aho bati rwose nawe umbwire wowe umaze umwanya hariya, bariya bantu ushobora kubizera ute, uzi uko babaye muri FPR n'amacenga yayo.
akakubwira ati uzi ko bagize abantu bakanyarimba, muzi ko bagize babizemo, muzi ko barize indi bagenda shonga. Hamwe namwe ko mukunda kuba inkonda y'urubyino navuga naive nta muntu bazabagira kuri ntibazabacenga kuri iyo ntibizamera gutyo. Umuntu wibaza ikibazo gihe ndamwumva rwose kuko ari ibintu abonda byabaye ejo bundi adateze kuba yakwibagirwa. Rimwe na rimwe nanjye ndababwira nti umunsi twicara hamwe tumaze kureba amahame remezo y'ihuriro nyarwanda tugira ngo tujye kuyashyiraho umukono, sinanjye banabivuga we yenyine, harimo n'abandi bagenzi bacu twavuga bati turi hano turashaka ngo dufatanye ko turi hano twese, ariko nta wifuza kugira ngo azaze hano abe bakanyarimo cyangwa babizemo. Ndetse abantu bakanabiseka bakabigira urwenya bavuga ati hari ikintu bita syndrome ruhashya kanyarengwe. Ndashaka kuvuga ngo abatuwe abatutsi bakiri imbere kanyarengwe, abahutu bagashyira imbere ruhashya, akaba ari aho ngaho mu bwoko bakavuga ati ibibazo by'abandi bose byararangiye. Hakaba ndetse n'abandi bazana ikibazo cy'ingabo za FPR igihe zari ziyobowe na Kayumba zirwanira muri za Gisenyi na za Ruhengeri n'abaturage bahatikiye, bakavuga bati umuntu nk'uwo umuntu ashobora kuba yakongera kumuvugisha ati bazi neza ibyo yakoreye ngo mu Ruhengeri. Ibyo ndabigarukaho mu kanya. Hakaza n'abandi bazamura bo ariko bamwe ari genuine ariko nakubwiraga, ariko hari n'abandi bo muri buriya mashyaka bavuga bati bari bakwiriye gushyikirizwa ubutabera bwo kugira ngo bajye kubanguranya mu mashyaka. Ibyo bintu muvuga nanjye ndabyemera. Umuntu ukekwaho icyaha ni byiza ko yashyikirizwa ubutabera, ariko se ubutabera muvuga bakwiriye gushyikirizwa n'ubuhe? Ubwo mushaka ko bashyikirizwa n'ubuhe? Buriya bwa FPR, ubwa FPR yo yamaze kubakatira imyaka bamwe 20 abandi 25. Hari ndetse na Kayumba bari mukatira rwo gupfa, n'abandi n'ukwenda bagenda bazibakatira rwo gupfa batabijyanye no mu rukiko. Ubwo butabera nibwo mutekereza ko bakwiriye kujyamo? Murashaka se ngo bajye mu buhe bashyikirizwa ubuhe butabera ubwa Arusha? Twabonye imanza baciye, se buriya ziciye neza? Yego aho ngaho n'ubutabera mpuzamahanga, hari abagize imana bararenganurwa, ariko se muri barengwa ubutabera tushobora kuziringira bwonyine? Hari abandi bavuga bati akwiriye kwigemura, hari ahandi bamureze. Ngabo rero afite ikirego mu Faransa, afite ikirego mu Espanyol. Ni ukuri uwo muntu ntabwo ari babwiye ngo bukuze kumufata ngo bazagire, nibarebe uburyo niba ikirego cya gifatika, niba bafite inzira banyuramo nibagende ahari kandi barahazi. Ntabwo ari nk'abariya bari i Kigali bandi bagenzi be barezwe wenda bafite ikibaba cya leta. Uwo muntu arahari, kuki muvuga ngo naje kwigemurayo kugira ngo bigende bite? Kuki se bo batagenda ngo bamufate? Ari bo bafite ikirego bakaba bazi n'inzira zinyuramo. Wowe bagiye kuvuga byande nahoze se kabyanya barongo itica ico yigemuriye. Uwo muntu azahari nibagende bareke ubutabera bufite uko bukora, bagende niba ari ubwo abantu bizeye buzagira akamaro. Ikindi ntavuge ni rero ko mwebwe abantu banakabya ubafata kiriya buriya butabera bwa Kagame kuba bakatiye imyaka 20 na 25 akagenda akabadanangira. Singiye kuba wenda ngo ndabacishe mu rusasu nk'uko babyifuza bamwe, aho buriya twarara dutashyira aho ikibazo cy'abanyarwanda cyaba kirangiye. Ati ntabwo cyaba kirangiye. None se bwo icyo turimo kuvuga ni ikihe? Niba dushobora gukomeza gufatanya ubugamba kugira ngo tuzare buryo kirangiye. Ikindi akaba avuga ati bari bakwiriye kujya ku ruhande ntibakore politiki, hagasigara abantu berade badafite amaraso ku biganza. Hari nabibwira ko ari abere cyangwa se ko bariya nyine bafite amaraso ageretse ku biganza.
twazarebe tukareba abo bantu bera badafite icyaha b'abaziranenge ko bahari ari benshi kandi mu Banyarwanda, ngo noneho batera intambwe ikomeye bavuge bati dore byenda umuziranenge nemeye gukora politiki, noneho nimuze dukuriye abaziranenge hano. Ninde ubabuza? Ntabwo ari abangaba, reka da, nabo bantu babyibuza, kubera ko politiki ntabwo ari abantu bose, ntabwo kandi uzajya kwibahatira kandi ntibizakunda. Abo baziranenge ni mubagira inama bagende bagiye bishyira hamwe turebe ko bazaturangiriza ibibazo ntawe utazabyina. Kuki bataboneka? Kuki ntawe ugenda ngo abashiture ababwira uti ngaho nimuze mutujye imbere mwebwe muri abaziranenge hanyuma muze turangize ibibazo byacu? Kandi ko baraho ngaho abantu bafite n'ubwoba muri abo bwa ngo n'abaziranenge n'abanyabwoba badashobora gutinyuka kugaragaza ibitekerezo byabo. Ntabwo rero byagombye kubuza abandi babasha gutunga urutoki kubitagenda ko babikora. Kandi ikindi abantu birengagiza n'aba bitwa ngo n'abaziranenge nabo bavuga badafite amaraso ajejeta ku ntoki nk'ayo bashyira kuri abo bandi, nuko ubwabo babashyikiriza Perezida Kagame n'ubutegetsi bwa FPR basanga bafite inenge, bafite ibyaha biruta iby'ingurube. Ikindi rero wenda umuntu yagarukaho kuri ibintu byose, ndagenda ntanga ingero. Ntabwo umuntu yajya avuga ibyo ndetse n'abantu babone no gushaka ku bitekerezo bisanzwe bya Kinyarwanda. Nkunze kujya mbisubiriramo abantu tugenda tujya mu nama hirya no hino, nkababwira nti igitekerezo cy'umwana n'umwana sekuru, umwana na sekuru bagize gutya bakaba bari bafite indogobe. Umwana agenda kuri sekuru, agenda ku mugongo w'iyo ndogobe, umwana agenda yirukanka inyuma yayo. Banyuze ku bantu, abantu baravuga bati ariko ibintu ni igitangaza, uyu musaza nawe arakabye, kariya kana gatoya amaguru yako ntabwo ararema, ntabwo karafasha, ntabwo karabasha gukandagira, ugakomeze none dore niwe urimo kugenda yumvira umunyenga hejuru y'indogobe, akana kadira guza inyuma ye. Umusaza aratambuka aragenda, bageze mu nzira aravuga ati mwana banjye wabyumvise ibyo yavuze? Ati nabyumvise. Arongera buracya, baragaruka bagiye kunyura kuri ya nzira, noneho umwana ajya hejuru y'indogobe, umusaza yigenda inyuma. Banyuze kuri ba bantu batari ko abana b'ubu ngubu nabo ni igitangaza. Umwana arabona umusaza arananiwe, none niwe ugenda yumvira uruviri hejuru y'indogobe, umusaza yidira kuza inyuma. Ati iki ni igitangaza. Umusaza aramubwira ati mwana wanjye urabyumvise ibyo yavuze? Ati ndabyumvise muzehe. Ku munsi wa gatatu baza noneho bombi ari umusaza n'abamwana bicaye hejuru y'indogobe, banyuze kuri ba bantu bati iki ni igitangaza. Iriya ndogobe niyo rero batunze, iyo bajya batwara imizigo, none ndebera bagiye kwivuna umugongo, igiye gupfa ku rubi. Umusaza arabwira wa mwana ati mwana wanjye urabyumvise? Undi ati ndabyumvise. Ati rero ntuzajya ubona ukora ibintu byawe ukaba ubyemera wumva uri mukuri, jya wikomereza, kuko ibyo uzakora byose abantu bazavuga. Nibi niho biza kugera. Abantu baravuga bati umuntu yakoze amarorerwa hariya muri kariya karere ka Ruhengeri na Gisenyi. Rimwe na rimwe iyo nshaka kugereranya na none ibintu umuntu yavuga ngo byoreje buhoro, ni nko kwavuga uti umwana kera kiriwe yarafite ihoraga agenda n'ibimyira, mwana ahura ari umugabo ukavuga uti buriya ibimyira biraza kuza ko agiye kubona ari umwana. Ntabwo ari byo. Abantu barahinduka, ibi birahinduka. Sinshaka kugira ngo ugiye ko ziriya nzirakarengane zaguye muri ya ntambara zari zikwiye gupfurwa zapfuye, si byo. Ndashaka kuvuga nti tujye twamagana intambara, tuyamaganire kure, tuyamaganire kure cyane. Intambara ni mbi. Mu bantu batinya intambara ba mbere ni abasirikare.
muri uku kwitinya icyo banza gukoresha niyo violence, kuko kugira ngo umuntu avuge ko yatsinze intambara nuko aba yishe uwo bahanganye kumurusha, aba yishe benshi kumurusha. Muri ibyo bintu byo bakoresha bita ngo ni strategie militaire harimo byinshi. Muri ibyo byinshi mu strategie bakomeye nkunda gutangaho urugero witwa Clausewitz, mbona nsubiramo ko mvuri kuri iki kibazo. Yavugaga ko uwo murwane wo muhanganye ugomba kujya kumuca icyo bita ibitsi. Burya ufashe imfizi y'imbogo irimo kwirukanka amaza ukayitema ibitsi cyangwa n'iki ihitigwa aho ngaho yongera gutambuka. Ibyo bitsi rero iyo babisobanura aribyo bita tendon d'Achille or Achilles heel, ni kugenda ukabakiza aho bavanaga ingufu zose. Aho bavanaga ingufu zose ni hehe? Ni hariya wenda muri abo baturage dufashe muri context y'abacengezi, ni hariya bagendaga bakabwira ati bagasiga urwandiko bati mu gitondo tuze gusanga hano hari ibiryo. Bagenda mu gitondo kugasanga birahari, ati ndavuga mu gitondo cyangwa nijoro. Abantu ikibabaza twese dukora bimwe. Provinsi yarimo muzi Herode ajya gushaka kugira ngo kwica umwana Yesu, amenye ko umwana yavutse, akavuga ati mugende murimbagure abana bose n'abafite imyaka 3, ibyo kugira ngo murebe ko n'abatazabaci. Muzi abantu mu gihe cya jenoside bagiye bagafata abana b'impinja bakabica, muri abatutsi bavuga bati na Kagame yagiye yahunze afite imyaka 3 cyangwa afite imyaka 4 yagiye afite. Muzi ibyo bintu ko byabaye hariya mu Ruhengeri, bakavuga ati abantu nibo bagaburira, nibo tugomba guheraho kugira ngo batazongera kujya bagira imbaraga za gisirikare. Ibyo bintu mujye mubishyira muri context. Nimwongera muvuge muti niyo abantu bajya guterana amakofi, umwazamura kuboka akabureka zabise bose kamwereka ndamagambo yo kuvuga ati ndakamena ndakumbera umutwe ndagenda. Muri ibyo nyine haza muri kaza mu magambo yabo uwo muhanganye aze kugira ubwoba ate morale. Ibyo bintu nibyo bakoreshamo amagambo umurengera. Mwajyaga mwumva abantu bavuga bati twatunyenzi twari dusigaye muri parike batuhumbahumbiye, bikajya binyura kuri radio kumva ari ibintu bikwiye kumvika. Baduhumbahumbiye nuko bagira ngo twapfuye, ariko bari kubona ko banazongera zashibutse. Bajya kubona kumva ati tuzarwana, babwire nti muzatinye kongera muzazinukiye kongera kurwana. Ibyo ukavuga uti byo bitandukanye n'ibyo twavugaga, ntaho bitandukanye byose n'iby'abandi by'abantu bahanganye. Barabizo maniko nako igitagahinda nuko bikoreshwa hose kugira ngo uze guca intege wa wundi urimo kurwana. Ikindi abo bantu b'inzira karengane barapfuye ndwabwiye kuri iyo ntambara kuvuga ngo ndasanga bihisha ahangaha mbanze ndimbre ndabangaba nimara mu wenda nabo bazabavuyemo. Byarabaye bikwiye kubaho, cyo ntambara bikwiye kubaho. Bifuza nta n'unyifuriza. Bakavuga bati baharirwa akajugujugu n'izo mbunda, bakubwiye kuyobora igitero baguhaye imbunda n'akajugujugu, wowe urimo kubinenga ubu ngubu. Ntabwo nemeza ko bari bifata abaturage muzigo guti muze nje kumvisha umunyenga muri kajugujugu. Muzimenye ko izi ntambara ntabwo zitazajya kugukinishwa, n'uzigura amenye ko zikica abantu. Niba abantu byo dufite kwamagana dukwiye kwamagana harimo niyo ntambara, tugashaka ubundi buryo kuko twayagize ikibiya tubigejeje. Nongere mbisubira, sinshaka kugira ngo justifie izira nzira karengane zapfuye bitari bikwiriye gupfa, ariko bitujya tubivuga mu gihe mumenya ko intambara. Ikindi
wongere nkavuga nti iyo bashaka kugira ngo babinenge simvuga ngabo ngabo sinavuze mbabwira kuri genuine ari authentique ndashaka kuvuga n'abandi bashaka kugira ngo bace intege abafatanya n'abakayumba abo ngabo baravuga ati bari abantu barabaciye nibirangira bafata ubutegetsi bagisubira muri FPR mazari nta n'icyo bigeze bayivuga. Yewe nagiye ntaga amatwi menshi bamwe ko twagiye tujyana muri mobilisation ndagiye mbyumva mu biganiro byagiye biba hirya no hino abantu nk'abarudasingwa bakavuga bati kuko umuntu usubira kuri FPR yakoresheje amagambo akomeye ati ni nk'ukuvuga ngo imbwa yasubiye ku cyanze yasubiye ku birutsi byayo ntabwo tuzabikora. Ukavuga uti nubwo yabivuze yabeshya n'muracinga akoresha iki kugira ngo abantu bazabashe kuyumva. Abandi bakavuga bati muri FPR baracengana twari ukoze dukora amacenga ukavuta aho budure abantu bacengana baranabyemereye bari bakwiye kumanikwa. Ntabwo ari byo baravuga ko ari icyaha ibyo bintu bitari bikwiriye kuba. Hakaba ndetse no mu Bahutu bavuga ati kuki twebwe tutabacenga niba baje gucengana natwe tubacenga. Ndavuga ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo wanje kurambagiza umugeni uvuga uti umugore tuzabana tuzayaducengana birutwa no kutiriwe mushakana ukazajya kureba uwo mufitanye icyizere cyuzuye. Ntabwo ari byiza kuvuga ngo ngiye gushyiraho entreprise y'ubucuruzi nifatanyije na kanaka ngende mvuga ngo nzamucenga nabavuga ngo azanshenga nushenga no kuba kuzakora mu mafaranga ya entreprise igahomba tuzaba duhombye twese ntabwo bizagera. Icyo nakunze kumva bagaya nabo ari ubwo butegetsi bwa FPR nayo macenga ni ibintu bakoze bagira ngo barakorana hanyuma hakazamo amacenga bamwe bari bacenga kurusha abandi bakagezaho naho bamwe babirenza babavana ku isi. Bikaba ari ibintu bigayitse iyo bamaze gucengana bagakora nk'ibindi byo nawe ujya ukicenga nk'uko mwajya bivuga nawe ndetse bazasanga ukora ibikorwa by'ubwiyahuzi kuko ube gucenga abandi. Ni byiza rero ko abantu iyo biyemeje gufatanya umushinga uyu n'uyu bawufatanya n'umutima wabo wose kugira ngo icyo kugira ngo babashe kugiteza imbere. Hari abandi bavuga ko abo bagabo bakwiye kujya gusaba imbabazi abanyarwanda kubera ibyaha bakoze. Izo mbabazi ntawe utazifuza kuba yazikorwa. Umunyacyaha iyo tuvuga ko dushaka iriya komisiyo y'ukuri n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ntabwo bari ibintu dukinisha. N'ubivuga uwo ari wese aba yumva ko bikenewe. Abantu barashaka kugira ngo ukuri kumenyekane. Kuzamenyekana dute? Ku mbuga ari uko umuntu yafashe ijambo kuri radio ari uko yagiye kuvuga ukuri kwe undi tari yaza mutubwira ukuri kwe. Igihe nikigera abo bantu nabo bazasemba bazavuga ngo icyo gihe kizagera ryari turashaka imbabazi batse. Icyo gihe kizagera ari uko biduharanira buri wese anabivuga mu ishyaka rye anabivuga mu muryango udaharanira inyungu kujya gusasa inzobe kugira ngo abantu bavugane kuri ibintu byabaye bavuge ukuri kutaravugwa. Njya numva hari abahungu muri ya shyaka rishyigikiye urugamba bavuge akari mu ruzi vuge n'abandi bahari kuko turavuga duti n'uzajya ukoma ingasire rikoma n'urusyo. Abantu bari bahanganye ari babiri amarorerwa yabaye hari n'abantu hari impande ebyiri zose. Izo mpande zombi zirimo abantu beza zirimo n'abantu babi zirimo abantu bakoze ibyiza zirimo bakoze amarorerwa. Igihe nikigeraho bose bakica dushaka byaba byiza ko abo bantu nabo bavugisha ukuri kose. Ariko rimwe na rimwe nabo nk'uko bibarambiye bavuga bati twebwe hari n'ukuri twabavunguriyeho abandi bari muri regime tutaganye ko nta twari twumva agiye icyo atubwira. Ukavuga ati bari nibo bajemo abasigaye bose bari abantu beza. Ibyo ni kubibona ariko abantu batekereza ko ukuri kutuzuye hari ibintu bibuze byari bikwiriye kuzareba uko abantu bicarana muri ya nama bamwe bavuga ati n'amuka gihugu
muri ya yindi batwagira mu bari bagitera ukukuma, muri iyo nama abanyarwanda bakwicara bakabwizanya ukuri, noneho bagasabana imbabazi bashingiye kuri uku kuri. Ntibibujije ko n'abandi bashaka gutera intambwe nk'iya mugabo wenda tujya tunenga Kayumba, ndabyibuka ugiye kunigeze kumwumva yivuga ati nari ntuza ndiyo mu Bwongereza hejuru y'imirambo y'abantu bigeze kuri miliyoni, bakavuga ngo ibyo ntabwo bihagije. Simbizi ukundi wenda ashobora azabona andi magambo, ntekereza ko agomba kuba afite n'ukundi kuri inyuma ngaho, ariko nabwo deja iyi ni intambwe iruta iyo bariya basize inyuma muri FPR batanemera ko hari bica muri kiriya gihugu, batekereza ko ibintu byose ari munange ari byiza. Wowe ukabafata ukagenda ukabashyira hamwe akubwira ati arimo utera intambwe, akubwira ati mbere kuri nzi dore kuri ibyo nabonye, umuntu ashaka kuvuga nka biriya bya Rudatsimba kugira kugira ngo kagende n'iki ibindi byinshi. Maze rero abanyarwandakazi, inshuti z'ihuriro nyarwanda, ndabashaka kuvuga inshuti za radiyo Itahuka, ijwi ry'ihuriro nyarwanda, tekereza ko ibiganiro byo kuri uyu mugoroba dukwiriye kubihagarikira aha ngaha. Nkunze kubabwira ko ntifuza kujya ndenza isaha, ariko niba nagerageje kurundukaho gatoya, byari ngombwa ko gukoresha tuzivugaho, ariko cyane cyane n'indi y'abanenga ndavuga nti nicyo nemaze mu kanya, nukoma ingasire gikoma n'urusyo, nukoma urusyo asire. Ahasiga rero tubasezeho bigoroba abagiye ku kazi, bagiye kuvuga pariti duti muhorane tanga. Ibyo ni ibyo Bwana Gervas Condo yatangaje kuri radiyo Itahuka mu izina ry'ihuriro nyarwanda RNC ku itariki ya 5 z'ukwa gatandatu 2013 no ku ya 12 z'ukwa gatandatu 2013. Icyo cyari igice cya mbere ku byavuzwe kuri radiyo ijwi rya rubanda ku itariki ya 22 z'ukwa gatandatu 2013, aho Bwana Gervas Condo asobanura ibyo yatangarije kuri radiyo Itahuka, ashinyagurira inzirakarengane zazize ubugome ndengakamere bw'inkoramaraso Kayumba Nyamwasa. Biracyaza. Iyi ni radiyo ijwi rya rubanda.